Temperament. Niende wazikosa. Yo? Wakunzi wa televiziyo Ngisha TV ndabasuhuje cyane. Umunsi tugiye guteka inyama zihariye mu buryo dasanzwe. Uko mubibona hano hari ibintu byinshi tutaza gukenera. N'ubundi tutaza gukenera inyama. N'ubundi tutaza gukenera, tutaza gukeneramo n'ibirungo. Tutaza gukenera na seleri, inyanya, ibitunguru, tungurusumu, pavuro, salisa, n'urusenda, na onga, na oiko, n'amagi, ndetse n'akamashini kaza kudufasha gusya tungurusumu cyangwa niba ushaka gukoresha gakondo wazisya mu buryo wumva bukoroheye. Okay, tugiye gutangira inyama zacu. Inyama zacu tuba tuzishyize ku ruhande. Ugiye gukata ibirungo byacu. Mbere yuko dukata ibirungo byacu, tuba dufashe inyama zacu tuba tuzikawusha. Tumaze gucanisha, tugiye gushyiraho amavuta yacu. Mu gihe dutegereje ko amavuta yacu ashya, reka tujye dukata ibirungo. Mbere yuko dukata ibirungo byacu, reka tumene amagi yo ku nyama zacu. Muri iyo guma mu rugo wabigerageza kubitekera mama wawe cyangwa papa wawe na surprise, kuko ibintu biraza ku biryo biryoshye biteye neza kandi ziryoheye amaso. Tugiye kuzishyira mu mavuta yacu. Ariko izi nyama mbere ko kuri byose gukora inyama zitogosheje kugira ngo byose bize kutwera kandi byihute, tuzisigaho tugeze iminota itatu.
uduce tunini ntabwo tujya dutoya. Ubu tugiye gukata pavuro zacu. Dukuramo by'imwe imbere. Ibishya mu kimo cyacu cya unga. Kimo kidufasha kuzana umuhumuro ibyo tugiye guteka. N'agasinda gake cyane ariko. Tugiye gushyiramo amazi. Gushyiramo amazi meza cyangwa kukitekera yawe. Tugiye gusya ibirungo byacu. Thank you.
kora witonze kugira ngo inyanya zitagira ikibazo. Ntabwo turarindira ko bishya dushyiramo inyama zacu. Tugiye gushyiramo bya bindi twa se. Fundikira tegereze iminota itari munsi y'icumi. Ubu tujye gupfundikira dutegereze iminota itanu. Akabona umwanya agomba kuzajya acungana ashingiye ku muriro washyizeho. Ya minota itanu irashize. Urabona ko inyama zacu ziri ready. Tugiye gutaka inzo zacu turanyanyaza dusereye duke. Twaze kasomo utundutu. Yes, I read it. Was he your record? What was your judge? Who answered the mayonnaise? Is it in Yamazi, Chicho? Simple meat. Nindo was a cousin. You? Casa, what is this? My daughter.